ntago numvaga ko kurwana byazamo babu kuntu yakuze yari umwana nyine ucecetse cyane ko ari mutoya iwabo acecetse atuje iyo umwana abana bakurana n'abantu bakuze yego kubona urangiza kwiga kaminuza ukahita ubona akazi ukatera imbere bigeze hariya ku myaka yari afite noneho ubu ngubu akaba ari umwana ugiye akaba ari umusore warugeze ahantu heza kuba yarya amafaranga akagira ibitekerezo byinshi byiza akaba yabona yenda n'iyo nzu akaba yatekereza gukora na famiye urumva yego none ubu ngubu akaba ari hehe bina bintu ntakintu biba byakigisha abantu abantu tuba twumva ko amafaranga ari byose oya yatswe ruswa nese ubu ngubu Christophe yatse umuntu uza umupolisi nimero ye aramukeneye se oya ngaho mba barumbwire waba utwaye imodoka umupolisi akagwarika yendi uri mu ikosa wanyuzwa ngo ati afande mpa nimero yawe yakoze ikosa ari kuvuga ati ngiyeyo kugira ngo njye kwa Brian inzira yamujyanye kwa Brian ngo ajye kugira ngo amuvuganire iyo agenda akajya aho yasanga akorera aho bamwirukanye kubera ikosa yakoze akavuga ati ngiyewe ndarengana muhamagare Christophe azavuga ati ukuntu ibintu byose byagenze mumboni zanjye ariko yewe ikintu Christophe yakoze kirakwiye ko tugomba kwiga n'abandi bapolisi bose bakaruswa ese ubundi ko bashyizeho ibihano bagiye babitanga ye barabahana n'ubundi nese ye babahanye nago umushahara uza bakabubahembamo muyango pole sije ko ngiye nanabonye ko nawe yashobora kuba hajya abari mu dufite twinshi nta wamenya n'abandi gutwara abagabo se nabyo none se ntago mbizi ndese ko bavuga agaze ubundi atwara abagabo kimenye nahagije ntago wagendana n'abantu bafite ubusutwa ngo ureke kuba uri isutwa nawe ntago wagendana n'abajura ngo ureke kuba uri umujura ntago wagendana n'abantu batari beza ngo nawe ubure kuba utari mwiza ejo bundi murangira ntiyavuze ngo abantu biba ngo akaza mugasangira banabo bari iki ufitanye cyo ubwo rero muyango wisubireho ushaka inshuti nshyashya kwa se buri koko ego umukobwa mwiza rega buri uwitonze amira ibinoza uwitonze amira ibinoza ariko uzi guca n'imigani wa mwana wo butare none se igihe mwamuhereye uwitonze amira ibinoza umuzoga umuzoga ariko se ese ubu twaba turi kubyina mbere y'umuziki tugasangana nka mushiki we kwa bene wabo ariko Imana imbabarire pe Imana yo mwijuri byumve wa mana umbabarire bino bintu biba ari ukuri kuko subona ko abagore twambara imikenyero yego nge nzambara costume umugore warongorwa na papa Sava yababonye cyiza papa Sava afite amafaranga buriya kandi koko amukunda amafaranga mute noneho afite ubukire kandi ubwo bukire bwe nabwo buri mu bice bitatu irunga simbizi ko bizokunda twaranakinanye ari papa wanjye ari filimi twagiye iba irunga rongora nawe dororambiranye natumiye muri pati ari umujama ahantu hanumira njyayo hanumira n'abandi ba bebi kumva nimba muzanire ndabajyana babiri tujya turi batatu usanga ari abajama 12 bariyo na bebi batatu bandi natwe batatu twari tuje then nakundaga kunywa shisha nkunda kunywa nzanuza za ki byose then nza gusinda mbona nayo niyo mu bwonko abantu bagize aniversari muri aya masasaro mwari hano kuri girishi harahiye sha sinzi se byabereye sinzi n'igihe byarangiriye ariko narumvaga umwe avaho ndajyaho umwe avaho ndajyaho bose numva bose bamvuyeho nza nza kumva inkuru ngo hari uwakoreyeho baza kumuganiriza angurira ikinini bituma nasama ndakinywa abasore bose bari aho ngaho uko cumi ni izina ry'imana ubuhubwo leta nishaka ijya no mu ngo z'abasore ijye gufata abantu bari guhemuka gutya ufata abantu ukabongoza suva ko yavuze ngo tujyane n'abakobwa babiri n'undi gutyo gutyo nibyo bigezweho
Turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace, ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe, na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherereye Norvège, ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira abantu batandukanye. Bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, resto nziza iri ku rwego rwo hejuru. Uza kubagana wa makozo 7/08/43/87. Ubundi urugero rw'ibiro byawe. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo 7/08/43/44 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe mu buryohe ntagereranywa. Ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze, nimwe tubana umunsi wundi, nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5. Ni 3D TV Rwanda, jyeho nitwa Romeo Janvier. Nongeye kwakira Mariamu. Mariamu, umeze fresh? Umeze neza cyane. Sokoje neza kabisa. Thank you. Iyo niyo bita ndagifite? Sha, simbizi, wabona wabona ari kubizi. Ako karongo gaciyemo gahita kagaragaza yuko ngo so koko nibyo ngo twarejeje ura wasanga aribyo. Cyumva uvuga n'icyoro cy'Imana. Umeze neza cyane? Sha, meze neza, ariko maze iminsi ndwaye amaso y'amarundi, urayazi? Yarateye marundi ntayo nzi. Nta maso y'amarundi uzi? Nta nubwo wigeze wiga muri interina? Nta wigeze wiga muri interina? Bishoboka se ko nize interina zose zabaga amaso y'amarundi. Sha, rino nje impamvu mikubwiye ni uko nje nabimenye cyane niga muri enteni. Kigo cyose cyitaga kirwara cyose. Ahubwo nje narwaye ibicurane by'inyoni. Iby'ingurube. Nangize ngo by'inyoni by'ingurube byo. Ibicurane by'ingurubera, yigo. Bibaho nyama. Nyine cyose ukibaza ni gute umuntu arwaye ibicurane by'inyoni. Ndugara amaze y'amarundi muri abanyarwanda. Ngo nyine niko bikoze. Nasaje kubigende bite. Enda yazi nishishaga n'umuntu wange jone yari yarwaye byo ariko. Nina misareze, icyo rezo cyeze. None iki bitangaje no kubona umuntu mukuru nkanje batukwi byiso nakana. Ariko bumeze neza. Niko babigira, niko babigira gutya biragenda. Ejo muri ndabonye inkuru y'umuhungu mwana w'iwanyu w'ibutare. Babu yatawe muri yombi. Byarambabaje. Babu nikura yari asanzwe kuva mu buto bwe. Hari ukuntu abana bakurura abanyamahane. Oya, babu biriya bintu njye no kumva ngo buriya babu ari nk'amakosa, numvaga njyewe yenda ashaka kumugeza nko hari amakosa uvuga ati iri kosa bararifungiye umuntu, sibyo? Ntago numvaga ko kurwana byazamo. Babu ukuntu yakuze, yari umwana nyine ucecetse cyane ko ari mutoya iwabo, acecetse atuje. Iyo umwana abana bakurana n'abantu bakuze, yego, kugira ngo ubone nyine ari mu manyanga menshi ko baba mukebura, ye, biragorana akorana display na seconde. Iyo umuntu ucecetse abantu bamuzi bazabikubwira. No muri kaminuza ibintu byo nyine njye kumva babu ngo yarwanye. Iyo abantu bamaze gufata amafaranga, bamaze kugafata, nyamara n'imico irahinduka. Ntago numva ko ngiye baba ashobora kuba yaba umuntu ukubita umuntu ikofi ku buryo ijisho ringana kuriya. Byaba byita kubyimba. Yes. Yuzuye agakoroboye amafaranga iyo yaje mwana bawumva umuntu wese yajya hasi. Amafaranga yuzuye agakoroboye. Ariko nyine ni ukuri ku Imana, n'abantu mumaze kubona amafaranga, njye mwirinda kurwana, ntago ari umuco. Wafata umuntu mugenzi wawe mungana ukamukubita ingumi ijisho rikangana gutya, wowe ukibaza ko bari gukubisa byagenda bite? Uburibwe buba buri kuri mugenzi wawe nawe bwakugeraho. Urumva nimba gusa ntabwo ariko yakuze pe. Nimba ari nk'uko bivugwa koko ari byo, nimba bari mu karima barasangira icupa rukuntu shyiramo agahayi kakaba karekare, ibintu bikiyongera. Abahungu baba bafite n'ibintu byinshi banapfa, ntiwanamenya ibyo ari byo. Aya dupfa ibintu bibiri byonyine? Ni ibikize. Amafaranga n'abagore. Ubwo rero tuvuge ko baba amafaranga yari amaze kuyabona. Bapfuye umugore. Simbizi. Tuzabikurikira tuzabimenya. Ariko njye byarambabaje pe. Babu yaramaze kugira kariyeri nziza nk'umwana waturutse hariya. Kubona urangiza kwiga kaminuza ukahita ubona akazi ugatera imbere bigeze hariya ku myaka yari afite,
noneho ubu ngo bakaba ari umwana ugiye akaba ari umusore warugeze ahantu heza kuba yarya amafaranga akagira ibitekerezo byinshi byiza akaba yabona yenda niyo nzu akaba yatekereza gukora na famiye urumva yego none ubu ngo bakaba ari hehe bina bina kintu byakigisha abantu abantu tuba twumva ko amafaranga ari byose oya nta kintu byabigisha oya isomo rega twigira mu makosa y'abantu uzi nk'ubu ngo bahantu yicaye uzi ubu ngo bikina ari gutekereza arangije kwiga yarafite akazi keza gahoraho keza ubu yicaye muri brigade ubu agiye kujya mu nkiko akubona nubwo twanatekereza ngo turebe n'abandi bana bagiye bava mu tukorebere nko kuri uyu mwana w'umubyinnyi wavuye muri gereza Titi Brown niyo ukuntu yasubiye inyuma cyane abantu bakoranaga baragiye hejuru baramusize wana efora ari gushyiramo nyinshi cyane kugira ngo asubire ahantu yari ageze ubu se nk'ubu ngubu umuntu n'umwana wundi ungana na babu cyangwa se nk'umusore ungana na babu wumva ko ikintu cya mbere yumva ari urugomo ajya atekereza arebe kure avuga ati se byibuze nk'ibi bintu nimbikora ingaruka ubu ngubu noneho leta yaduhagurukiye uratukana n'umuntu pyu ubona ngaruka uduhagurukira ahubwo nyine ni imico reka imico ntabwo tukifite reka wa mugani badukebure amategeko tumaze igihe twarayakandagiye reka batugaruze inkoni y'icyuma ariko nk'umusore ugeze nka hariya ntabwo wakabaye ukora amakosa uzi neza yuko ashobora kukugeza kure uzi neza yuko ashobora kugusubiza inyuma uzi neza yuko wenda hari ikintu wari umariye famiye yawe ubu ngubu famiye yawe noneho nigiye kukwirukankaho akuzi nk'umubyeyi ukuze nk'ubu reka mvuge nk'undi muntu utari babu ufite nk'umubyeyi wamurihiye kuva akiri muto yego akakurihira akarwana ajya guhinga akora utuzi tubi tubaho twose kugira ngo urangize kwiga kaminuza wangize wabona amafaranga kugira ngo n'ayo mafaranga ujyanye mu kabari uyahereze niwanyu uyizuba ubaruhura umutwaro cyangwa se usubize aho bakwiye kugira ngo aho ugeze ubu uhageze ugiye gutera ikofi ingaruka ni iyihe uragenda bagufunge bakwigishe disipurine bakwibutse icyo wari kuba warakoze muri uwo mwanya nurangiza ugaruke n'ubundi uri hasi wasubiye inyuma kugira ngo ukore eforo y'aho wari kuba ugeze bibe nyine ari ikibazo utangire nyine ujye kuri social media ujye gusaba urumva biriya bintu ntabwo ari sawa nyine babu pole bibaho nta mugabo nyine udafungwa barahari badafungwa ariko afungwa abanyabyaha umugabo mwaseka imbohe ntabwo namuseka nyine ngo ni uko nyine yahuye n'ikibazo nka kiriya kandi ndabizi azafata isomo uko rikwiye igihe nikigera turamutegereje kandi ni umuhanga babu ni umuhanga cyane biba biguye kugira ngo winjire muri ibi bintu uhite wiyadaputa tuze uri umuntu w'umucuruzi ugiye nakoranaga na ba roki n'abandi bagiye batandukanye nurangiza uze mu itangazamakuru mu gihe cy'umwaka umwe bigende neza unasigare unayoboye yego bari ikintu cyadahanze cyane abari gukoresha imbaraga nyinshi cyane kandi nyine tukomeze tumwihanganishe ntabwo ari kutwumva ubu ngubu ariko amasengesho y'abamukunda n'abamukunda cyane mukomeye muyashyire n'inzoga zikoresha byinshi uyikuramo icupa ugakuramo bagabo inzoga mana yanjye buriya wa mugani iyo bavuze ngo tunywe mu rugero buriya ntibiraba baturinda vino ni umukobanyi inzoga zirakubaganisha cyane tunywa mu rugero bitwaye iki ubundi nywa wowe niba wumva ugize hahandi wumva ibibaraga bije kuri imigani myinshi vino ni umukobanyi inzoga zirakubaganisha amafaranga ni umuzi w'ikibi cyose urumva umuzi w'ikibi cyose ariko nyine mana yanjye aha amafaranga abaye umuzi w'ikibi cyose ejo bundi mbona wakira indi nkuru nanone byaracaye gutyo ni kubera amafaranga umusore umwe wakoraga mu muhanda wari mu polisi mu rwego rwa traffic niho yakoraga ngo yirukanishijwe anafungishwa na Christopher Muneza abantu bajya ku mbuga nkoranyambaga bataka Christopher ngo akoze ubusinici ngo ni umugome n'umwana mubi ngo ibyo yakoze ntabwo byari bikwiye nyuma y'uko ngo umusore amwatse ruswa ako se mwa banyarwanda aho guki ibintu byose nyine abantu bumvise bahita banariza umuntu umwaranariza mukahita mumera nk'aho ari isheni igiye gukurikira ikintu kimwe ubu mubwiwe n'iki ukuntu ibintu byagenze ako gufungwa buriya nibyo nari ndi kuvuga gufungwa iyo ufunzwe urumva
Reka mbanze mere kuri Christopher yenda niba nibyo bintu byanabaye ndagera kuri yo topic inyuma. Mwabanyarwanda mwe buriya umupolisi ari mu muhanda abapolisi barya ruswa simvuze ngo ni bose ariko barya ruswa. Ubu Christopher si wumbajijeho kamukubwire neza cyangwa se nkubwiri ukuntu ibyo bintu ngiye ndi kubyumva. Singendera kubyo ba Brian bari gushyiraho akadomo cyane ngo yarahemutse ngo ni snitch gusa. Ubu Christopher ni umuntu ufite umwanya muke yo kuba yafata umuntu akajya kumutanga muri bataramuzi kugira ngo bamufunge. Ikintu nkeka ko ashobora kuba yarakoze ni iki cya mbere yatswe ruswa. Nese ubu ngubu Christopher yatse umuntu uza umupolisi nimero ye aramukeneye se? Oya ngaho mba barumbwire waba utwaye imodoka umupolisi akagwarika yendi uri mu ikosa. Wanyuze ukavuga ati afande mpa nimero yawe kugira ngo ujye kumutanga muri ribo. Ababikora arakubwira ati rero afande mfite ikosa unyumve neza bagejeje gutanga ruswa. Oya banza unyumve neza se afande mfite ikosa umfatiye mu ikosa kandi ntabwo ushaka kunyandikira mpa nimero yawe sibyo nza kugusunikira akantu. Ibyo bintu bibaho sibyo ariko ahingiye ari banza unyumve neza jambe windogoye mbanze nkubwire ukuntu ngiye ibi bintu mbyumva. None hari n'umupolisi uvuga ati rero sasa sindi bukwandikire reka nguhe nimero yanjye wowe wigendere uze kunyoreza amafaranga. Ndahamya neza ko ariko ibyo bintu byagenze. Noneho Christopher nk'umuntu uzi indangagaciro z'ikiremwamuntu navuga ati umuntu nkoreye ibi bintu nanabikorera n'undi se sibyo? Yego wenda ntabwo ngiye shyikira umupolisi amaze niba amaze uwo mwaka umwe n'igice sibyo yenda yasubiye inyuma nibyo navugaga iyo umuntu amaze gufata igihe yahaniwe icyo yari akwiye niba Christopher amusabye ruswa akanayitanga yagiye gutanga ikirego. Biriko batwigisha ngo twange ruswa yego nibyo rero nawe yakoze ni nako kuri koko ruswa imunga ubukungu. Nese ubu afite umwanya wo kujya yirirwa kuki se ntawundi muntu uravugwa umupolisi yatse ruswa barayimuha sibyo? Christopher avuga ati bino bintu ndi gukora nk'umuhanzi nk'umuntu ushaka ko abantu bangira icyitegererezo n'undi muntu wese ibintu byose bizabaho reka ntange urugero. Aravuga ati bamuhane n'abandi barebereho niba akagiye birirwa babwira abahanzi ngo babahe amafaranga ya ruswa sibyo? Ikindi buri uriya mupolisi kuba yaraje yasubiye inyuma nibyo nakubwiye ubuzima nyine burahinduka icyaha arega ntabwo kituma ntabwo ushobora gukora icyaha ngo ureke kugihanirwa noneho umuntu wanyuze ubwira abantu nibyo nakubwira ngo umuntu azajya aza kuri social media avuge ngo mumfashe naze avuge ukuri ko nese Christopher hari ubwo yambwiye ko baziranye ntari no kuvuga uwo mupolisi ngo yabuze na nimero za Christopher ngo byibuze amubwiye ko yamuhemukiye yaramuhemukiye nyine yarema mungu igihugu nibyo bamuhaniye najyana ibyo urumva yego yavuye muri brigade avuga ati rero nta handi hantu kuki se atagiye kuri polisi ngo avuga ati Christopher njye yarandenganyije biriya bintu ari kubwira Brian cyangwa se ari kubwira abantu agenda avuga ati jyewe nubwo mwamfunze icyo akeneye se ukongera agasubizwa akazi ke se njye nubwo mwafunze mwahamagara Christopher sibyo? Akaza akavuga ibintu byagenze byibuze nkasubira mu kazi ko njye yarandenganyije noneho kugira ngo ajye kuri polisi bafite buriya n'ukuntu bo bwabo bikemura ibibazo byabo agenda ajye kuri polisi byibuze avuga ati jyewe nubwo munyirukanye rwose muhamagare Christopher asubiriremo ibintu ukuntu byagenze njye yarandenganyije subizwa akazi kanjye aho kugira ngo agende ajye kubivuga kuri polisi agiye kwa Brian kugira ngo amakosa yose ahindukirire nde Christopher avugwe uno muntu nawe agirirwa impuhwe nk'umuntu wavanywe mu kazi akosha mana kuki ibintu byose ngewe buriya ngiye reka mbabwize ukuri yari kuva hariya akagenda akajya kuri polisi akavuga ati jyewe muhamagare Christopher aze hano ambwire iyo telefone wayifunze kikunderanje urumva komeza umbwire ndakumva yari kujya kuri polisi nudafunga iyo telefone sinkomeza
message yinjye nishuguhamagaye se nishuguhamagaye ko ibintu byose bihagaze ndayihangane gatore dukomeze yego ndimo nakumva so ikintu we yari gukora no more please wikintu yari gukora umuntu babaye icyo akeneye nakazi yikwamamarira kuri Christophe kuko ni yakoze ikosa ari kuvuga ati ngiye kugira ngo njye kwa Brian inzira yimujyanye kwa Brian ngo ajye kugira ngo amuvuganire iyo agenda akajya aho yasangwa akorera aho bamwirukanye kubera ikosa yakoze akavuga ati ngiyewe ndarengana muhamagare Christophe azavuga ati ukuntu ibintu byose byagenze bakajya mwihangana ari babiri batise social media icyo akeneye ni iki se ni kugira ngo nyine Christophe amushyire hasi kuko yaramubabaje yakoze ikosa arabihanirwa nawe ashaka kugira ngo nawe amuharabike amushyire hasi yihorere muri make so nazi imihanda nayo imubone icyo Christophe yakoze kirakwiye kandi cyane ngiye mu mboni zanjye ariko yewe ikintu Christophe yakoze kirakwiye kuko tugomba kwiga n'abandi bapolisi bose bakaruswa ese ubundi ko bashyizeho ibihano bagiye babitanga yewe barabahana n'ubundi n'ese babahanye nago umushahara uza bakawubahembamo oya bahita babirukana ubu ntona yarirukanwa ariko nyine kuba n'abandi nyine babibonereho isomo bagiye bareka gutaka kwa karoso ufashwe arabihanirwa Christophe ahubwo big up yenda uzatuma abantu dutwara imodoka tutagira dutanga ruswa dutwara imodoka azayise nijoro babonye muyango yongera arahagurukirwa kandi cyane byagenze gute kugira ngo ab'igitsina gore cyangwa se inshuti ye zafize mu maguru cyangwa ibibazo muteje abantu kugeza ubwo ajemo na gahunda zindi zitari sawa ariko ibintu bya muyango mana yanjye noneho rero sasa reka nkubwire numvise rekodi nabyumvise mu gitondo kino kiganiro cya Godfa sibyo na Brian na muyango already nawe yanaje yego abakobwa ngo bamufitiye ishyari ngo afite amamodoka ngo arara mu tubari ngo iminsi itatu ngo ntadataha rero ikintu cya mbere nshaka kubivugaho cya mbere bari abakobwa ni abanyamatiku ntibya bindi nyine nungwe mu rya ba jihadi ni abanyamatiku sibyo na muyango nawe ni uko ni umunyamatiku none se ubutambeshye waba ufite inshuti nka ziriya ukambwira ko wowe waba uri iki umuntu iyo ari umunyamatiku ubundi bajya baca umugani ngo nyereka inshuti mugendana menya icyo uri cyo yego muri make agatebo ni kamwe umuntu urakugirira ishyari se gute abakobwa byo tugirana ishyari ariko ntabwo umuntu agira ishyari ngo agukuri ko wadinga bariya bose ni abanyamatiko ari biriya bintu byose ni amatiko ariko reka mbigarukeho niba muyanga ari umumama ushize namukubwiyeho yego niba ari umubyeyi pe abari mu kazi kandi muyanga arakora cyane biragaragara ni gute ubundi ufata umwanya wawe nk'umuntu uri hejuru nka muyango ugafata umwanya wawe kwirirwa ugendana n'abana nka bariya wewe wihereye akazi ikindi kintu uba wumva bari kugire ni iki si ishyari ubundi ni gute uha umwanya umukozi wawe kugira ngo akumenyere biriya arabikwiye muyango ikindi kumva ngo amaze ngo amara ngo iminsi itatu adatahiwe biriya bintu bari abana b'abakobwa bazana ku mihanda ntabwo tuba tubikeneye buriya urugo rw'umuntu ruba rwubakiye ku bantu babiri ntabwo ushobora kumbwira ngo abantu ngo baravuga ngo umara ngo iminsi itatu ngo udataha ngo etsetera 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 ku rugo rwawe buriya muyanga ajya gufata umwanzuro wo kubavuga ngo ngiye kuba mariye kimenya akamubwira ati ibi bintu ndabona bihura bari abantu ubwabo ni babiri ibyabo birahuye yamara iminsi itatu yamara umwaka ni ibintu abantu babiri urugo buriya ruganira kuri buri kimwe yego baba barumvikanyeho buriya n'umuntu ufata umwanya wiwe akivanga hagati y'umugabo n'umugore aba ashaka kwiteranya oya niyahura niba uzi neza yuko buriya rero nabo abantu b'abakobwa rero sasa ikintu bagiriranaho ishyari gikomeye iyo uzi neza yuko umuntu muri kumwe akurusha amafaranga aguhemba afite urugo rwiza utangira guhimba ibintu cyangwa se ugakreye ibintu kugira ngo umusenye umucine bikakumarira iki wowe ni ishyari nyine
ikindi byamaye niki ugira ngo ikintu abashaka kugira ngo agereho niki iya kwandagaritse gutyo nese wana bitagizeho ikibazo muyango yego iya kwandaritse gutyo rubanda rukakumenya icyambere ubu muyango hari ibintu byinshi hari nka company yishi yamamariza ashobora guhomba kubera iki ayo magambo yesura mbi bari kumwambika ikindi umuryango we niwe mufite icyizere gihagije bakumva ngo amazi iminsi itatu sibyo adata baravuga ati ibi bintu none nubwo abana batatwerurira inshuti ze ahombye iki umuryango oya icyizere mu muryango ehe icyizere mu muryango bavuga ati byiza n'umwana wacu nubwo yirwa azerera akora byose akora akazi ariko burakora abona amafaranga menshi abona icyo nawe yakura modere ngikira turi kukibona yego uri kumva ikindi ahomba imbaraga yarafite zo kugira ngo atere imbere rubanda buriya turubaka tukanasenya cyane iyo umaze kubona ko abantu bose bakuvuyeho nta muntu umwe ukikureba nibyo wakoraga nawe wawumva ufite ipfunwe usubira hasi rero buriya ishyari wa mugani hari umuntu ugeze kuvuga ngo ishyari niryo rikurikira ibanziriza kuroga ni intambwe ya nyuma umuntu atera agiye kuroga ishyari nicyo kintu cya mbere kibi umuntu wakugira ishyari ashobora gutuma naho uciye bagenda bakuvuma ati uriya buriya umuntu wakugira ishyari rero buriya wamuteze amatwi muyango pole sijye ko ngiye nanabonye ko nawe ashobora kuba hajya abarimo udufuti twinshi nta wamenya ntabwo byo gutwara abagabo se nabyo none se ntabwo mbizi si ko bavuga akoze ubundi atwara abagabo kimenye nahagije yegora ese ubundi abagabo atwara abo bana nyine ko bo nta bagabo bafite batari na mariye bo kasha abana mukurikira muyango muyango se ngwino tugende ntiwaza rega abana biwacu turi beza iyo tutarazana mama nyanga noneho muri iyi mihanda bari kuvuga ni abanyabutare nguwo babu nguwo muyango abanyabutare dufite icyo kibazo muri iyi mihanda mwikoresha akanama ni ukuri kw'imana dufite icyo kibazo muri iyi mihanda ko imihanda ya twose uraza kwikoresha akanama n'uwoya ni ukusubira ibutare tukajya gufata amasomo y'ababyeyi kuko niho twese twabazize iyi situwasiyo iramworora kuyikuramo byanze bikunze muyango ni umuntu uri songe njyewe muziho ni umuntu uri songe ni umuntu nyine ufata umwanzuro vuba vuba oredi numvise ko yamaze no kubabarira uriya mwana w'umukobwa wamufashe rekodi noneho n'ikindi afite inshuti buriya na ba jihadi buriya na ziriya sipesi baba bakora ugereranyije n'ukuntu baba bavuga bari abana bamuvuze ikintu baba bakora ni ukugira ngo abantu batareba nabi nde kuko ni iki ni inshuti ni blandi kandi so rero kuba bari ba Brianne na jihadi babivuzeho kuriya nabo ubwabo bagira ngo bagaragaze ko muyango nta kosa afite ariko buriya ntabwo navuga ko umuntu ari ijana ku ijana ntabwo wagendana n'abantu bafite ubusutwa ngo ureke kuba uri isutwa nawe ntabwo wagendana n'abajura ngo ureke kuba uri umujura ntabwo wagendana n'abantu batari beza ngo nawe ureke kuba utari mwiza ejo bundi murangira ntiyavuze ngo abantu biba ngo bakaza mugasangira nabo bari iki ufitanye cyaho ubwo rero muyango wisubireho ushake inshuti nshyashya afite n'amafaranga abantu bafite amafaranga bakire mu menyo miliyoni ebyiri ku munsi ariko nyagasani ntagahengero meho miliyoni ebyiri yaravuze ngo ntago na hosting ahantu batampaye miliyoni ebyiri ako ni agatwiko mwese ubu nakubwiye ngo iki ngo inshuti yawe menya uwo uriwe hanyuma izo nshuti ze bari kuzivugaho iki yari arimo abwira ndetse uwo arimo abwira se wamutangaje nshya muyango waretse gukabya miliyoni ebyiri ku munsi umwe ubwo mu kwezi aba arangaye mva kubera wenda ashobora guhositinga uyabu hano yahositinze rimwe rwose n'ebyiri ariko mana y'isi n'ijuru yakoze amafaranga iyo wayabonye ugiye wihangana gukuba nayo wabonye uvuga yo ufite reka gukuba guhositinga uwavuga akaba arahositinga aho bamuha miliyoni ebyiri ni hehe ninde se sobora bora hostinga mo wayo n'umuntu sha wambabariye n'abano bahanzi birirwa baririmba birirwa mu ma studio bakora iki bakora iki babahereza 500 bakagenda bishimye
hostinga miliyoni ebyiri ariko sha mwagiye muri gakubeshya abantu nta soni hostinga bigira amafaranga mwana umva nkubwire bigira amafaranga listen ibanze ubyumve gukira kwiwe kwa muyango ubu ngo afite umupati arakora nundi nawe arakora amafaranga afite ubukire bwawo nta nubwo ashaka kubumenya birabareba sibyo kuba ari umuki tuzagendera kubyo we yisohore n'umuntu wawe ni he hostinze akagwa miliyoni ebyiri nta gitaramo wenda kiri buzemo nka ntuza nkaenda nka David ndakubwiye ngo n'umuhanzi mu Rwanda ajya mu gitaramo ye sha banishije ku muryango bakamuheza 5,900 akanyurwa gataha hanyuma ngo guhostinga miliyoni ebyiri sha mwagiye muri kubeshya abantu mufite amafaranga birabareba ariko bibeshya ngo ku munsi umwe ubona iyo uvuga byibuze ko ari mu kwezi hostinga mwasinyiye kontara mu kwezi akaguheza miliyoni ebyiri ijoro rimwe miliyoni ebyiri hostinze kabiri mu cyumweru kuko n'abadokteri birirwa babaga buri munsi harimo bamwe badahembwa miliyoni ebyiri mu kwezi bose guhostinga mu kabari ngo miliyoni ebyiri sha abantu niba kababeshye ngo mwemere niba kababeshye ngo mugire gute ngo twemere sawa rero ibyo ni agatwiko muyango rwose aho waradutwikiye ego ibintu biba bimeze neza amafaranga aba hari yego ariko wibeshya ngo miliyoni ebyiri ahantu hostinze se ni handi wa mushuti wacu tubyireke ariko miliyoni ebyiri zo ntazo baguha byo bayida wibeshya abanyarwanda zo ntabwo yasirya zo cyane ntazo yarya ariko kubeshya abanyarwanda cyane ah ngo yatubeshya mwana sha yarababeshyetse gusa ko wagira ngo yabapfunikiye mu gapfuka mba mbonye amafoto aryoshye meza atatu yikurikiranya yasebe uri kukora umukobwa mwiza cyane kagira inkuru rero abantu bategekwe mutegura amakote abavumba dutyaza ibihogo zazana n'agasenda kugira ngo ubone ko ibi bintu nabishyushyemo kwa sebe uri koko ego umukobwa mwiza rega buriya uwitonze amira ibinoza uwitunze amira ibinoza ariko uzica n'imigari wa mwana wowe utare we none se igihe mwamuhereye uwitunze amira ibinoza umuzoga reka bakosore nazane tugiye muri iyo migani nyine uwitunze amira ibinoza sibyo ibya igihumya rya bavuga ngo iki ibya ikibo zirakirigata ehe oya yihuse ibya igihumya eh urumva utazi ubwenge ashimwe ubwe wigize agatebo ayo rive mwanga kumva yanze no kubona uri gucutuga nitworoshye nawe abahuje oya rekeraho nyine uwitonze agira ate amira ibikaca ibinoze amira ibinoze amira ibinoze nibyo rero muri kubona kuri papa save ejo bundi mwamuhaye umugore none abazaniye ashaka kuza bana ya dutubura gera ku bintu nafa byemera amafoto yego natata atandukanye ariko se ese ubu twaba turi kubyina mbere y'umuziki tugasanga ni nka mushiki we wo kwa bene wa ariko imana imbabarire pe imana yo mwijuri byumve wa mana umbabarire bino bintu biba ari ukuri kuko subona ko abagore twambara imikenyero yego nge nzambara costume uwiteka mana yo mwijuri wa mana ubyumve mbabariye bira bintu bari gwe wowe gitare cy'isuma n'amahanga mwana we janvier aje imbere yawe aragusabye arakwinginze ngo inkuru turi kubona ivuga ku rukundo rwa papa sava ubwo ni garatsiyane niyitegeka ibariye nyayo ariko janvier turambiye imijugujugu aterwa buri munsi turambiye kwa mushya ku rutonde rw'abasore bagumiwe bamushyira imbere ariko mana yisirije aramenya reba tukote witeka imana mukure gisuzuguriro nkuko mukure gisuzuguriro muvana mu kazi gaciritse ukaba umunsi umaze kumwishaza ku ntebe mukure gisuzuguriro ajye yoga amazi ashyushye akandwa ibirenge mana zanirwa icyayi mu cyumba ahabwe n'akabizi ko kwita mu buri gitondo agiye gukwandika wa pasava mbise byize mu izina rya Yesu Kristo watubambiwe amen mana mana umvise ngesho ryanye ngicyo ni umvira nuko bene wacu bakizwa haleluya mana ariko disi ngiye gukiza
nkubita impamvu ubona zatuma papa sava umugore arongoye yaba ari umunyamahirwe cyangwa umunyabibazo ako nyumvira ngiye kuzigwa nitonza ubu ndicara nera ko numva ibyo bintu bitumye nshyuha cyane impamvu ya mbere ndaguha impamvu eshatu izo mpamvu eshatu ubwo yaba yaraguye mu ruza rw'itekizo impamvu umugore wese papa sava yarongora siko mbajije ra subiramo ikibazo mbajije ubundi impamvu zigaragaza cyangwa zigaragaza ko umugore warongorwa na papa sava yaba hiriwe cyangwa se yaba yaraguye mu ruza rw'itekizo icya mbere cyo nuko atabaguye mu ruzi rw'itekizo ndakubwira ku mpamvu zonyine umugore wese papa sava yaba arongoye yaba hiriwe kuko iruzi rw'itekizo na ntaruhari yawe iya mbere twagiye ndakubwira eshatu iya mbere papa sava ni umugabo utarigeze yijandika mu bintu si umusitari yego si umuntu uzwi si umuntu umaze imyaka myinshi abanyarwanda benshi bazi mu maso ye wari wigera na rimwe wumva ngo papa sava bamufatanya n'umukobwa hano oya wari wigera wumva ngo papa sava ari mu rukundo oya bamubeshyera wari wigera wumva ngo n'abakinnyi akinisha muri papa sava hari uri kumuvuga ngo cyangwa se n'ahandi hose ngo hari uwo ari gutereta aya pe icyo kintu rero ni icya mbere no muri covid ntigeze afungwa yasinze ariko jarambe wambabariye icyo ni icya mbere umugore wese wese ahava akagera yifuza ku mugabo umugabo udafite irari cyangwa urarikira cya kabiri umugore warongorwa na papa sava yaba abonye icyiza papa sava afite amafaranga buriya kandi koko amukunda amafaranga mute noneho afite ubukire kandi ubwo bukire bwe nabwo buri mu bice bitatu papa sava afite amafaranga kashi hano bari byo nabanza afite ubwenge afite amafaranga aranatuje buriya ni umugabo utuje nabwo ni ubukire icyo nacyo ni icya kabiri umugore wese yabona akavuga ngo ndahiriwe uranyumva icya gatatu aricyo cya nyuma buriya papa sava ni umuntu ukuze wavuga ngo ngiye mu rugo nta mikino agiye kubaka umugore wese rero nicyo kintu aba agize ate akeneye wa mugabo utamuca inyuma umugabo umuha buri kimwe umugabo uzi icyo ashaka yego nje kubaka tata giga higa rero wa mugore we rero niba reka nkwihera ukuri niba ari wowe ugiye kurongorwa na papa sava ni izina ry'imana ibyo bintu uko ari bitatu mvuze urabifite kandi uranahiriwe amen ikindi cya kane amasengesho yawe agezeyo ikindi cya kane imana igomba kwitaho igomba kuzajya ihoza esansi cyangwa amazutu ahubwo se reka bajya muri moteri ya papa sava moteri ntizima ubonaga ari njye ariko reka kuko moteri izimye gato haba hahishye babarira aya mafaranga ni ikintu esansi amazutu igomba kuba irimo neza igifuti kugira ngo hita yako ariko ibintu byarakemutse bidasaba gushitura byarakemutse nabona bigoye azifashisha ibintu bituma nyine moteri ihora yaka ujya nibyo moteri izi ihora ni esate na mazutu agomba kuyishaka papa sava aba ni abagabo bari kuvuga si njye njye nivugiye ku bagore oya esansi igomba kubihoga ava mu nzira ahubwo se reka nkubaze ko mu bukwe bwinshi papa sava ari we avuga imitahira avuga ibiki ngo avuga imitahira ni imitahira umutahira ni umuntu uvugira inka nasi siko nayo mbivuze bavuze ngo avuga imitahira avuga umutahira ni umuntu uvuga inka ni umuntu ariko nari ngerageje wowe ntaho ugerageje reka ndi umurundi uragoba agatsitsina ntacyo ugeragejemo ndi umurundi wari umunyabutare nasi ugira ngo abanyabutare baturutse abenshi twaturutse i Burundi ngozi ni ukuri kw'imana twaturutse ngozi oya mukayanza eeeh bayidaye nsuje n'umuntu bita papa wanyu ba mukayanza nange nsuje abantu
Natumiye
yagiye muri party ari umujama anahanumira njayo anumira n'abandi ba baby ngo nimba muzanire ndabajyana babiri tujya turi batatu usanga ari abajama 12 bariyo na baby batatu bandi natwe batatu twari tuje then nakunda kunywa shisha nkunda kunywa nzanuza za kibyose and then nza gusinda mbona nene niyo mu bwonko abantu bagiza ni vesele muri aya masakaro mwari hano zigira icyo harahiye sha sinzi saa byabereye sinzi n'igihe byarangiriye ariko narumvaga umwe avaho ndajyaho umwe avaho ndajyaho bose numva bose bamvuyeho nza nza kumva inkuru ngo hari uwakoreyeho baza kumuganiriza angurira ikinini gituma nasama ndakimwa abasore bose bari aho ngaho uko 12 bose bakomeza ni izina ry'Imana nanjye birambaga abasore 10 na babiri muri make ni umwe ni ikipe ya football rimwe ibi bintu bibaho koko reka nkubwire icyo ni icyambere uwo mwana arimo arabivuga byamubayeho wivuga ngo bibaho koko byamubayeho ariko nibwire kugwa mana we reka nkubwire ibi bintu umwana byamubayeho sibyo ko biri too much ni 12 hari n'abandi babikora ari nk'abarindwi ari nk'abatanu sibyo kubera iki rero sasa bino bintu by'udukuru twaje muri Kigali ugasanga bavuga ati dufite pati hano harimo ibiyobyabwenge urabyumva ni abana barangije kaminuza ni abana bari kwiga kaminuza ni abakobwa b'abasazi bano twigize abasazi ku ngufu sibyo n'abasore ndi iwabo bagira icyo babahereza sibyo n'aba bandi ukwezi kuzuye bakiri batoya mugakora pati njye ndabyibuka nguheho urugero nanjye rwigeze kumbaho ndebesha amaso yanjye 2016 umwaka wari ugiye kurangira tujya muri pati sibyo turagenda njyana n'umwana sinshase kumuvugaho tugeze muri pati umwaka umaze kurangira umva bari bakora amakokuteri renda rimwe na rimwe nta nubwo ushoboye kunywa kokuteri muri kokuteri ni inzoga nyibivangavanze ibiyo gutabara wabimenye yenda nko kwinywera nka byeri yonyine ubwo rero kubaha kubona abandi afite utu plastike bari kunywa kokuteri nawe ukajya gutega kokuteri biryoheye sometime yego ukanywa ukirotruva kirenze najyanye n'uwo mwana arananirwa nk'ibyo jacki yego arananirwa ndambwira ati mbabara basuze dutege moto sibyo dutahe arambwira ati mara nanubwo nabasha gukandagira ubwo yanyweza kokuteri ndambwira ati nyamara bino bintu birakwica buriya n'umukobwa umukobwa banza wumve umukobwa buriya abakobwa banywa inzoga buriya inzoga utamenyereye buriya inzoga udasanzwe unywa ujye uyirinda mu gihe utari mu rugo ahantu uri uzi kuri safe ufite umutekano yego urumva njye nambwira ati rero ngenda gusize arambwira ati mariya basi hano hari abandi bana b'inshuti zanjye babwire bancunge ngiye kuryama mu ntebe ndambwira ntabwo ndi bugusiga aho kugira ngo uryame mu ntebe reka ngo ushyire mu cyumba urumva za borongo ni house party umwaka ugiye kurangira bari bakodesheje inzu twakoteje bakodesheje inzu nini irimo n'ibyumba tugomba kuyitanga mu gitondo ushoboye gutaha yatahaga utabishoboye akaryama ndabyibuka nabwiye abana twari turi kumwe ndababwira ati mwamba bariye mukancungira uyu mwana ngiye ndatashye ko njye aho nabaga ahantu nabanaga n'abantu bo muri famiye nagombaga kujya mu rugo ndanga rero sasa nimwumva uko tutagera ngo dutahane naramusize icyo gihe yaranye n'abahungu babiri mu buriri bwarakeye mu gitondo arambwira ati ngiye guhaguruka nkabona ko mfite spam ariko ntabwo nzi umuntu wandongoye ubwo se shimye ko ari babiri abo bahungu ari babiri bose bari bari mu buriri ariko nabo ubwabo ntabwo bazi nawe ntawe uzi uwabikoze wabona bose baranabikoze ubwo se urugero nguhaye yego
uyire nawe urumva ari tangira urugero akavuga ati nge narananiwe numva imbaraga zacitse nabo bantu havaga humwe hajya hundi hajya hundi kugera kuri 12 nge mbyumva ubwo sa rupfu rurenzo abana aba ibaza bango 12 pa kugeza kwa 12 ikipe yose ya football hari uhengero no mutozo yarangiza ajya kuri kamenya mana umwana afite depression ibina minusi yabivuze kera uje ubona ukuntu ashiri kubwoba kavuga nta kuntu wahura ni kese nk'iyo ngiyo ukagira n'imbaraga ziyivuga bizitaravuye ndabeshya ndakubwiye ngo nuwo mwana n'isahaje avuga ati niyo wancho sinajya muri house party nubu byamwayo ibaze ko yahise agenda akajya kwa muganga agafuta imiti ya sida akafata niyinda kugira ngo adatwita ibaze gufata imiti ya sida hafi amezi abiri kugira ngo utandure sida icyo gikomere wagishira niyo n'uyu rero bino bintu bibaho janvier ni ukuri bibaho sije ko ibyo biri too much abantu 12 ariko hari igihe baba na batanu na batandatu izi house party zaje noneho kino bino bintu bavuze noneho ngo nta bintu byo mu kabari bagishakwe ubuhugu leta nishaka ikijya no mu ngo z'abasore ijye gufata abantu bari guhemuka gutya ufata abana ukabongoza suva ko yavuze ngo tujyane n'abakobwa babiri n'undi gutyo nibyo bigezweho arakubwira ati rewe turaziranye nk'ubu ngubu nge nawe turaziranye ufite amafaranga yenda mama waba muri amerika yohereje ugahita uvuga ati rero sasa ngiye guhamagara yenda nk'inshuti yanjye yitwa nka Karine izana ibyana iyo nshuti yawe Karine urabanza ukamukubita nka bitanu ati ni itike yawe n'undi mwana uri buze nawe umubwire bose mwese ndabategera taxi voiture nawe akahita akora kuri za nshuti ziwe zose zikeneye gukora iki gusinda no gukora imibonano kuko baba babizi ko aribyo bajyanye nesa gutuma abakobwa kugira ngo bigende bite kandi akongeraho n'ijambo ati byana byirekura byiza binirekura byana byiza byirekura biteye neza muri iyi minsi rero nibyo bintu bigezweho kuko ubu bari ntabwo bukiriho nta urabuze ubu bari busigaye bugera saa sita saa munani nko mu cyaro ni saa tanu ubwo rero gahunda ihita yimurirwa he mu rugo kandi mu rugo buraho biba byoroshye cyane haba hari uburiri haba hari tuwareti nyuma ntawe ubatangira akubita burutu fora bagashyira amakesi kuri botike bakazana byeri mu kanwa zashyira bakagenda bakajya mu marimantasiyo akora 24 ubundi byangiza nyuma mu gitondo uhita umera nka babandi ngo sinzi undongoye wa mwana agataha iwabo ari muri kesikese ninde ibi nabikoreye iki rero nizo depression ziriho rero z'abana b'abakobwa ukahita ubona umwana zavuyeho burundu kuko avuga ati n'ubundi nta kindi kintu gisigaye wenda rimwe na rimwe ugasanga n'uwo mwana agiyeyo rimwe ari agakunguka abandi bana genda bigana nko muri kaminuza ari umwana wo mu buryo yenda waturutse n'i Burundi na heyo aje kwiga nk'i Kigali muri kaminuza runaka bamutwara uwo mwana bihita birangira direct se numva impamvu batajya bakoresha udukingirizo kuko baba bataye ubwenge none se n'ukibutse ufite ubwenge avuga ati uyu mwana simuzi ariko n'ubundi nawe abarimo akorera ndese uwo mwana ariko we ntago aba avuga ati uyu ubigenje utya ninde nta nubwo yamukunze mana bino bintu nyamara nk'abahungu bagenzi banjye we abahungu bo ntago ibyo bintu wawe bakuramo kuko abahungu wagira ngo nibyo mwaremewe ntibarupfa kenge mana bapfa kenge aho kenge kari niho bahita birukankira se gusa nyine ni ukuri njye mvuga ngo bayida ukanze bayida we ibi ushaka mw'abana b'abasore mwe dore ibintu byabaye kuri babu ni ubusinzi rimwe namwe ejo cyangwa ejo bundi bazasanga muri guhotera uwo mwana w'umukobwa usange namwe mugiye gufata hafi imyaka 2 cyangwa 3 muri mu gihome kariyeri zanyu zisubira inyuma nabagira inama yo kubyihorera ndabireke dushaka twanisohoreza ni ukuri dusoze ndanashonje ngiye kurya yekurya yego ariko tutarasoza abantu munkurikira nagira ngo mujye kuri cano bivuge cyangwa bivuge we bivuge mujye kureba filimi bita umwari kuri Madeland picture mudusupporting turebe ko natwe araho twagera no mukinyi ukome cyane wo filimi umwari akina n'umwari gusa ni filimi nyinshi cyane ukina utwara abagabo mu mwari ariko si ubwo ko mamuni isura yanjye yatwara abagabo ababuze aho bajya
Murabe horata murakoze. Turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye, bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, restaurant nziza ikuwego rwo hejuru. Uza kubagana wa makozo karindwi 8 0 44 33 na karindwi 87. Undi urugero rw'ibiro byawe. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo karindwi 8 22 13 044, kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe, uburyohe ntagereranywa